umuturanyi. Biti kombona utwaye isakoshe shabyibarire tagiye nyinje utwaye isakoshe ibyangombwa ugiye gushaka ugiye kubushaka kubenze watuje ukabanza ugatuza mu mutwe kamera neza nago utuje ufite stress nyinshi naho ugiye sinzi nimba uri buhagire isakoshe nge numva nago wayitwara watwaye telefone n'amafaranga makeya ukagera yo ugakora ibyo ukora ago natuze n'urabona ibyangombwa. Ubwo bishoboka. Ikibazo si ibyangombwa ugiye gushaka. Ikibazo mfite ni situation urimo. Uburyo umeze. Situation sari umva sinzi rwose ndumva nataye umutwe. Ahubwo serinete zanjye ziri. Ikibazo gahonde. Rinete uri gushaka singizo mu gatuza ka. Wabanje ugatuza ukamera neza. Ukiyakira ukikunda ukabanza ugatuza mu mutwe ko. Watuza gute utarabona ibyangombwa kandi ngiye no gusubira mu kazi kandi kagiye gutangira ndabyumva kagiye gutangira ariko banza utuze usho no gusangira gutarana gataye ejo nejo ubundi ukabona umuntu arakakuzanye sibyo banza utuze wiyakire wumva utuje mu mutwe meze neza stress z'umugabo neza neza ndabona zigiye kugusaza ngiye nicyo kibazo mfite noneho wakubisaho na Rufonsina rewe mwihorere rewe mu mvuga we ni paka mbere ya byose no kubanza ugatuza mu mutwe nicyo kintu kingenze ukiyakira ukumva ko ibintu byabaye ni ibintu bisanzwe. Sibyo? Mva, reka ngende turavugana. Ndumva. Ntazi kandi niba hari ibintu byose kuri. Mva, nsange byahiye. Ndumva. Nta kibazo Rufonsina namutumye guharaje aha. Oya, nekere ntabwo ushaka ibya Rufonsina. Nta kibazo mbasi genda utuje mu mutwe ibya Rufonsina turavugana. Sawa turavugana. Umva sha. Wina hano mbere za gafanda ni nwere icyo chaka koko. Ndagore kunyu. Sha. Ndagore kunyu. Ninde wese sha. Ye muhunza ni gafanda. Si naguzize na rya. Ndagushaka ko ngugurira cyangwa nifatire inzira nigendere ngure na hano. Ntagunzise kuryo uzabanga shanga yemu naguzize na ryanye munda arabanza akagwamagara mwizina ukabona kumuhereza ibindi ashaka wambaye iyo fanda kandi umbereze aka orange kaka ndi nyire kingumi bibaze tarakora ibintu byibya ariko aka kanya ejo mundi wari uri kunsaba ngo kazungu waritse nkazi tukabana ngo kanyungaburira ugateka none nibwo yuse ko ndisha icyara hano uri kudodera n'icyo kikubyimbije amaguru nga rero mbere zagafanda nase sinje kuguteza imbere nje kugwereza gashimo uba gashahara kambere ufashe ko 3000 nikuje kunera uzi se ngorera ako kazi kubera iki ugira givogonyo kandi mbonaga nawe wari babariye mbere ziyo fanda nicyo mvuze se narababaye ndi ho ariko sha mbere za orange niyembe umva hano mbita makuru ashushe kazungu wewe orange se ubundi wumwe orange uri so gifata ibyumwe uvishwa mbere z'icyo mva nuko ndagotomira uretse kugenda sumira tusigaye ufite arega bisigaye bingora kuvugana n'abantu baciriritse ngamwe ubu nsigaye ariko kazu ndagwamenye ko muri iyi minsi arega nari nzigaye njuruza ibintu by'amamodoka nuko muri iyi minsi nabiretse
Rufonsina yacuruje imodoka. Maze uracyumva n'imodoka igenda kotse gacumbuka inukirizo ukumva gahumura. Kandi ubwo uzi imodoka kukubesha. Are. Imodoka se ni cyara hani. Mbandi kugira ngo ngusete. Uramvumbuye. Mbandi kugira ngo ngusete. Kazungu umva ngo ubwire. Akagafanda ndi kumwe. Ubu ndi kwihera. Ndagwa menye inguru. Iyo inguru. Kazumbita inguru ishushe. Inguru itari ivumbi, inguru itari imbarirano, inguru nibone n'agamaso ganja biri. Gutya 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 gutya. Mbaza ngiyo nguru ni iyi. Ni. Kambanze nzome wonye kubwira. Byagenze ute? Uzi gatogo. Kugira ngo aracabane n'umugore we. Baratandukanye. Arega ubundi kazu ndamundu uje umbe mukira. Ngimana ngimureke bimugwa amahoro. Umva musetse rero. Ejo bundi yaraje agera hano. Ya bindi twabugangwarana ntse ngo ni gatogo nyine kumva ni nk'akantu. Nungu yaragiye arumagara arumagara amera nk'akabenzi kagabenzi ubona aba yagiza kagakotuka. Aracyafite imbaraga z'ukuri azo kugenda. Sha nta nakuka yaragiye. Imana yaragiye imungu bitirika inyafu. Inyafu kira kibuno cyo inyo iratota iratota. Ndamuntu ujyumbe mukira ngo bimugwa amahoro. Nese ubundi byagenze. Bareka yegurira gafanda ni ngwara. Nese urabyishimiye? Asa tubagaho tatimukonda ariko nawe. Ndago ngimukeneye. Bitu mukunzi wanje musebeyi. Winde? Musebe mfite nyine. Ndawuzisa. He? Mba hejo. Ndago mundu yakugurira fanda senga isanga yimuna muhagaze hejo yamanuka gute. Bakubona amagambo ufite. Mba hejo. Ndaka nduko kufatisha. Niko sesha. Moji. Ubuse ubumbese urataya y'inkuru y'abantu bataya mbese uranzindukiye uje kundeba muri yura shaza mujya mu mutara mbese uhere iruhande rumwe no kubishyiza ku ruhande uraterere uri urajya kubasura witwa wowe mbese uratayaye nangwa se uri muri business za West Town kandi even waje ni biba nje hano kureba usanga ndi mbese waje usanga ndi hano uzanga uva mu mutara nkaguha karibu nakubajije ibyo bibazo mbajije nigeze nkubaza ngo urataye ngo uragize gutya ibyo byose wongera naba nango nanjye naraguteri ndaguterera mu gashejura namimbagizanirwa mu itaho n'impimbagenza kumva ho ndaza mushikaho kanya umaze hangaho utangiye kumbaza ibyo bibazo nk'ibyo ngibyo iyi ntego uzi ko nayiguze abashejije bagwerwa mbyisha kare ibyo reka tunabireke igihe ukamwibarize shika kukise n'umugore wawe kuva wava hanga tuganira menye nagurongera no kumwira ibintu byaraterereye biri ku murongo bimeze neza umugore muri yumvikana muraganira njye n'umugore wanjye twatandukanye kandi byose cyabiteye ni umuntu wagiye kumubwira ibintu byose ko byakabaye nkuko uzi story yanjye imeze niba yaragiye bamwereka muri computer bamwereka umutima wanjye ibintu byose byose yarambwiye kuva kuri kimwe kugeza ku cyajana kandi kimwe yibeshyemo nsigaho mugi niyo bamutwara muri computer bamuzanira bakamwereka umutima ntabwo wamwereka ibyawe byose kuko harimo niba bikuri mu nda hari bikuri mu maraso hari birimo nkokora hari biri mu mutwe ntabwo byose yabireho kandi no gushaka kuvuga ngo hari umuntu ugeze agira avuga ibintu byawe n'iki kubivuga aho ngaho bamasigaho kuko abantu bazi ibyawe ihitaho niyo senyera ngo barakuze nta nubwo wajya kumushaka ntabwo wamumenya ndagakubura wese ubu ibintu byawe nazanyinjira amahangaha nkasanga isi yose irabizi kugira naho nsanga ibintu byawe bizwi n'uno mwana w'umukozi uyu nguyu ukorera uyu mukobwa w'umuturanyi wacu uyu nyuma ushikaho naho ibintu byawe nza nkabisanga na bw'abantu w'umukobwa ngo ndi Rufonsina uyu nguyu usakuza nk'inkoko wajya ngo ni inkoko irarira ariko sha ahubwo se ubwo gacwa we uyu mwana w'umudogita amenya yari yagerageje yari yihanganye ho gake rwose ariko n'ubu ngubu barakihangana njyewe ariko nenda guha inama ubu ngubu aho bigeze kuko nzakomeza mu wagashize mukabimana ukajya mu rugo ukagenda ukabanza ukicara ugaterera uhitaho ukayireka ukawiretse ho gake umugati n'uve i Kigali nanjye nzawukurikira icyo ni mu nyumvira ya maranga yewe wabirereho se umugati ibintu byose byo waciyemo byose wari uriyo ni ibanje ry'umugati izo mpungiriye se igihe wabireye kudasubirayo naba nanjye ntabwo nasubiye ariko ntabwo mfite ibyo ndimo gukora kandi ndabaterera buri gasheshe ibintu byose ndabizi ushatse wajya kuragira inka zawe ukareka kugenda umwungunyo ukandekera mu buzima nari nsanzwemo ahubwo cyofu
Ingiye mfite igitekerezo. Waretse tukimuka hano tugashaka indi karitsiye nshyashya abantu batatuzi kuburyo ntawe uzamenya ibyo ibyacu kuko hano umuntu wese dukubitanye aranyuri uwo dukubitanye akaba nshyizemo akantu. Gutyo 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 ngewe ntabwo nashobora kuba hano n'urubuga rwose bagenda ba twimuke hano. Kwimuka se uzihisha se gushyita ryari mu gishanya kugira uzihisha gushyita ryari. Yo mana dusengira komere ni mani tabura guseruka uziko nakubona umbwira ngo zanafata ngira ngo uranywe n'inshatu cyangwa enye none ni kubona umwe yimutangiye guciraguramo imani mfashe biri mvuge simvuge mvunge guno munwa gwanje uvugana na ndi uri kuvuga musebe we ni wambwiye ko muganga abana na Rufonsina eh barabana nese babahe nyine baba mwana umukarisi turatura nyano umukarisi nabo ariko ahantu baba neza nako mazi fresh ubwo se gute wabukurukana na Rufonsina ukabutazi igipanga tamu nako narahamenya neza eh Linda music makuma mugati n'umushaka mugati kizo ku nombere yuko ngo iyo migati ayumenye agaciro ubundi kabakoze ugomba gufata nka rwa MCB niyo rwaba ruri gutunekwa ruri no gukoropana tuhare twa turubwira we MCB tugende kwa Kazunguza n'umugati urumva ubundi umenye agaciro kabakoze sibyo abaye se rukora ibindi bintu kandi by'ingenzi oya ibyo bintu by'ingenzi sinabwo ariko nagari ngombwa ni duje kuyifatira umereza oya ariko je impamvu mba bikubwiye nikubwiye kugira uyu umenye umwigisha agaciro kabakoze uko ngiye natunze benshi ubundi ugomba kumenya agaciro ka rwese amadongo none ubuga kumubwira we Kazungu iki ese ubundi wowe kuri urukuru yawe na Rufonsina imeze ite ko nsigaye mbona mwagiye aha muri aha muri muri ibi ibi n'ibi sinzi ibintu nsigaye mwibiramo n'ibiki nyine mu byo ntabwo ari ukukururana gusa ni Rufonsina niwe usigaye nkunda kuki uriya mukobwa w'umusazi ntabwo ari umusazi musebe aka kanya wibagije ibyo shiba yagukoze ntabibazo ugiye kuhura nabyo mama we Musebe uriya mukobwa wamuretse none ureba gatogo yagarutse mu gipangu mugiye kujya mwirirwa muserera mugiye kuntoza amashashi we nawe wamuretse uriya mukobwa ukazashaka umukobwa koko utari uriya koko ntabwo tuhaserere bya gatogo ni gatogo nange ni Rufonsina ni njye ni njyabe kubera ko turumvikana kandi n'ubundi turakunda sawa ngo Musebe ngo ni gwese amadongo wande wawe uramuhembaga he uwaba tinyu ukibesha ukavuga nabo umugabo wanje mbaga se hano mice sinase nkunguyu areka erekane urukunzuzugurira umugabo umwita gwesa ndacekeka uramumwemba gasanga umwemba gagaera umugabo se warashatse shatse ryari numugabo wawe se wewe woye ragushatse yaragushatse ra umva ngubwire umva na urusaku rwo misazi wanyu mpereze mpereze ndago nawe yakwemera ariko ubundi ngawe wagiye umenye icicuru urimo ukamenya ko Musebe atakwemera ariko wari kuvuga iki wayerekana nzuzugurira umugabo ariko ubundi muzingo Musebe ni ipunda ryanyura ubundi ni gute umuntu w'umusore akorera abantu b'abakobwa b'ingumi babiri bafite ubwenge bangana nkamwe akabyuka gakoropa akoza ibyombo akabatekera akabagaburira none ngo muzaje mumutumagiza ngo ipunda iyo ni ingingo ahubwo iyo ingingo musubize ubwo se mumutumagaza kimwe cya Rufonsina kubusobanurira agahe ubufaranga mumuhemba gako nanjye nabumuhereza kandi batwana Rufonsina arazamutse akugisho Rufonsina ngamwegera ngamudibura ngamukuta ngigumi mwe akagwa ngiri agaranya akakugwa hejuru
Nasinze suri kunyumva nifuke. Linda. So ruji. Umeze gute? Umeze neza. Sha, sugo na modurim. Anu bishaka kunsoza. So what's happened to you? Umuntu nta mudurimo koko. Muduye nyikurereba nk'Kazungu abaneza buri abakobwa bwe bw'uburaya nazi. Kazungu? Aburetse. Teranga kugusaba bashingira umuntu mu gatondo. Kazungu kugize gute be? Babari umbwiza ukuri ni igiki Kazungu gukoze? N'utugamba tw'amatiku w'abarimo hari ibintu bizima se bagira abantu kuri botique. Kira kintu kandi nabonye kigira umuntu nk'uw'abagore cyakuvuze ngo kibe. Umva mbabarira. Bari gusakuza hariya na turadukobwona bari kumwe. Kandi nzahonda umuntu bazabibona. Ubuntu barashaka nzahonda umuntu nitabera ibyo. Okay, reka nkwereke. Nase undi kumbona uvuye hariya nta kintu wabizana gute n'urusako bafite wabizana n'ikize nge kuzana mu bwato genda ndaje nase kugiye nta amafaranga ngo wari be come on ndakora mu yange nta kibazo ahubwo ni umva umuntu hari ikibazo kibaye umenye icyabaza kubgaye nakurwanirira umva ahubwo yabo yawana njombera guruto kikaraga kobwa bindekere bivanje ariko bundi kazuranja kayiki he ubundi urabona inda yanje ari kigega cyo kundama ibintu byose ucuruza ngo ngende kubwire reba inshuro wicaye hano hantu umbwire ni umbwire n'amafaranga ugomba no kwishyura musa n'umugati wabonye ko mbonye abakiriye n'undi munini ukunda kugira amagambo menshi mubwiye mu mugati munini nawe kugarura mbasa ari wasanga ari nkari mutumye Mabyanaye musukire se. Injira. Uyu saje gukora iki hano? Uyu ni iki kimuzanyera? Umva ni iki kikugenza? None se kubera icyo ako wowe gihe urancanga ukuntu uteye. Ese uba wumva niba utandukanye n'umuntu mwaricaranye ku buryo mutazongera no guhura wenda umusuzi? Umva sinshaka kumubona mu maso yanjye nawe arabizi umva mbabarira mbabarira umbwire ikintu kikugenza. Nabwire ikimugenza. Ako se Brenda sumugati narinzanye niba umugati waruzanye se nida ubutu nje wa umutu yutuma musebei singuye icha nari gukora iki se umva mbabarira kabisa sinchako njya kubonesha amaso yawe sister nanga munyangira ugira ese munyangira ni iki niba ufite ikibazo nawe ubwo muri macya abantu bose bagize bafite ikibazo muziranye ubwo bivuze yuko noneho umva utangiye gutereta muri umuntu wanjye utangiye kumutereta umva ngo ubwire kazu reka gukomeza kunza kuriza ubundi se ndavuye hano wanjye oya wowe icyo ngende kukubwira ibyo wicariye hano ibyo wicariye hano ako kabona kwagiye ka bundariye ku iyo ntebe yanjye uradundaraje hano urahubwo ndagwa none uhaguruka ugende ndebe No, dore. Ehe, dore wamubonye umugore wanje araje. Yiwe. Ubuzima bwanje buraje. No, ndagwa. Eh. Umva. Ndagwa kunyibuka. Ndagwa nyibuka duhurira handi. Aso yura kwishana. Asereka wose uyura umva ratangubwire. Ndagwa kunyibuka ko yiteze kumva sha ukamba senga isa mfite ibibazo. Ndagwa kunyibuka nicaye ahandi gucya kugasima. Okay, let's see. We can't. How do you go? Yeah, we want to be safe. Umpa, say, why is it so cool? My room, girl. That's why you don't go. You, I just want to say, I want to be safe. I want to be safe. Uyu nguyu bamwita umuturanyi hirya gato y'inzu ntuyemo nyine hari umuturanyi voila noneho sinjye hamagara Rufonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi nanjye nari yobewe banze nsigaye nkunda
umuturanyi.